Hallelujah. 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 Ndabaramukije mu izina rya Yesu nkuko abivuze bishop wacu simboneka kenshi kubw'impamvu muzi ariko nshima Imana yonje ko bampumugisha nk'abasuhuza. Ndanezerewe rero kuba turi kumwe na His Grace na mami wacu presidente wa Mothers Union y'umuryango Mothers Union ku rwego rw'igihugu muri Anglikani yacu kandi ndi visi we ndamwungirije. Tuba aba presidente bitewe n'uwuriwe Mukasheveki ni presidente ku rwego rw'igihugu, muka Musenyeri ni presidente muri diocese, ntidutorwa niko amateka ya Anglikana ameze ariko visi aratorwa. Nge rero bangira icyizere barantora aba presidente bandi kumviriza. Ndashima Imana by'umwihariko, ndashima Imana kuka presidente wacu n'imfura yacu na bishop muri Mothers Union, nitwe twamwinjije muri paruwasi twakoragamo Kigali Kicukiro. Bintera ishema cyane kubona ngo umukobwa wacu ni presidente ku rwego rw'igihugu. Yewe Grace biratunezeza cyane kandi ni umukozi mwiza kandi dufatanije neza. Ndamubashimiye mu gihe gito nawe amaze gukora byinshi nkuko bishop yababwiye ibyashebeka amaze kugeraho na Mothers ntitwicaye turiho turatera imbere. Icya kabiri nkaba nshima Imana nanjye bamaze imyaka 36 tumaze 33 kandi natwe dufite abuzukuru babiri, wa gatatu ari mu nzira, umwe muramuzi Yuhi, umutoya yagiye mutaramubona ariko nibagaruka nawe azaza kubasuhuza. Imana baduhera umugisha, turabakunda, turi kumwe, turaza yenda kongera nibishoboka. Yesu abagirire neza. Hallelujah. Hallelujah. Ndashima Imana kubw'uyu munsi, umunsi mwiza mu bugingo bwacu twese, umunsi w'amateka. Imana yadukoreye ibitangaza kuva mu gitondo tukigera ahangaha saa 4. Ni ukuri umutima wanjye uranyuze. Nashimishijwe n'ubutumwa bwinshi, twakomeje twumva mu ndirimbo. Ni ukuri Imana ibaha umugisha. Ariko n'ubutumwa turangije kuvuga ntabwo kandi ari ugusetsa, ni ubutumwa pe. Ni byiza kubona ingo zikundanye, zishimirana, zifatana. Ibyo ni byo Imana yifuza kandi natwe nibyo twifuriza mwe mwese muri ahangaha mufite. Hari igihe abantu babona tubikora bakavuga ngo biriya bintu ni ibizungu cyangwa muri abazungu. Ntabwo ari ibizungu, niba byubaka urugo rwacu ni ibinyarwanda. Ariko buri wese yubaka urugo rwe uko babihisemo. Nitwa Chantal Mbanda, nkaba ndagakecuru ke, agakumi ke. Hari indirimbo nuko ngiye gutwara umwanya munini. Nari nagiye muri Amerika, nawe yari ari ino, yumva indirimbo y'umugabo witwa Gitoko ngo agakecuru kanjye. Noneho ntashye ahambwa ati hari indirimbo nshaka kuririmbira. Ntiyihe? Ati ntabwo uzi indirimbo yitwa agakecuru kanjye? Ntayo nzi. Niwe wayimenyeye he ko ubu ntabwo ajya amenya indirimbo? Ati narayumvise. Atangura arayindirimbira, tugiye mu rusengero numva arayiririmbye. Imusanze, niba hari abana b'imusanze bamuzi, imusanze Gitoko yaraje aramuhamagara kuri stage ati ngwino wowe. Ati Bishop wo kunda indirimbo yanjye ngwino tuyiririmbe. Anyway,
ndagakecuru ke agakumi ke ariko ko twaje i Kigali ntabwo nkiri agakecuru ntabwo ndi inkumi tumaze imyaka 36 twubatse turashima Imana ku bw'iyo myaka tumaranye ni ukuri imyaka myiza ntabwo navuga ngo mfite urugo perfect rutunganye urugo rutunganye ariko navuga 99.8 ko ndashima Imana ku rugo yaduhaye Imana yaduhaye abana 32 28 ni abana bahoze n'imfubyi bataraba imfubyi tumaranye imyaka 15 kuva twagera mu Rwanda turera ubu ni bakuru abamaze kujya muri universite abacu twabyaye mu buryo bw'umubiri ni 3 umukobwa n'abahungu 2 hanyuma tukaba dufite n'umukwe umukobwa wacu arubatse dufite n'umwuzukuru umwe Sela umukobwa yujuje amezi 7 kuri 24 turashima Imana kubwabo bose reka shima Imana kubwa Mothers Union Mothers Union ni umuryango mwiza umuryango w'abamama ntabwo ngiye kwigisha muzi ingingo zacu uko ari 5 ndabasaba ngo muvuge ubutumwa mukora ibyo mukwiriye gukora kugira ngo abenshi bari hariya batambaye iyi myenda bakagombye kuyambara ntabwo ari imyenda si imyenda ni ituranga ariko bagakwiye kwinjira muri Mothers Union bazi mube mugire témoignage ubuhamya bukurura abandi intego yacu y'uyu mwaka tugiye kugenderaho uyu mwaka wose iri mu Batesalonika ba 2 igice cya 3 umurongo 13 ivuga ngo twe gucogorera gukora neza ariko nkunda abakorosayi no Tesalonika anyway okay nuko mbivuga nago Kolosayi cyangwa Batesalonika ariko nkunda uri mu Bagalatiya 6:9 wo uhita urangizana neza uravuga ngo twe gucogorera gukora neza kuko nitutagwisari tuzasarura ni wa Mothers Union ariko ntabwo ari twe twenyine ni wacu twese twe gucogorera gukora ibyo tugomba gukora kuko igihe tugifite ahangaha ntabwo ari cyo gukinisha nta benshi bavuye mu mubiri ejo nta benshi barwaye ariko twe turi ahangaha hari impamvu Imana ikidutije kuba bazima no kuba turi ahangaha uwo mwanya twe kuwukoresha kuko uwo mwanya ntabwo uzagaruka uyu munsi ku cyumweru 26 2020 nta numwe uzongera kubona hari numwe nimuzongera kubona uyu wagiye nufusha ubusa ejo uzicuza so kora ibyo ukwiriye gukora Imana ibahe umugisha mwakoze twishimye kubana namwe mwatwakiriye neza kuva twagera ahangaha Mothers Union nasanze itameze neza kubera ko nge nazire nta mudamu wa Musenyeri mpasanga nta presidente nabonye winshyikiriza nasanze ari abamama bake banyanyagiye binjijwe mu buryo budasanzwe Musenyeri yarahagurukaga akagenda kwinjiza batize so abenshi muri bo ntabwo bari bazi Mothers Union n'iki ndumva nkaho dusa nkaho twatangire nko kuri 20% ariko navuga ngo wenda bigeze kuri 85 tuyingayinga 90 kubumenyi naho hari ibikibagora kubabwira gutanga imisanzu kwitanga mu murimo biracyabagoye kuko ntibabitojwe kuva hasi ariko turagerageza na cyane abinjiramo bato bubu barabyumva kurusha abo twe twasanzemo batigeze babona inyigisho
kubera ko dufite amashuri y'inshuke ikitaravugwagaho na mbere tutari tuzi, dufite ibibina biteranyiriza hamwe bagahingirana, bakagurirana za matera, bagusasirana, bakashyira hamwe imbaraga mu maparuwasi atandukanye, ndetse barimo kwigira hamwe kurera abana. Ni ikintu gishimishije. Hari ugutegura abantu kugira ngo ejo hazabemo abagore bazima ndetse n'umuryango nyarwanda muzima, ko mwaba mufite ingamba kugira ngo twebwe kugeza ubu nka presidente n'abo dufatanyije n'umukozi wa Mothers Union twigisha abagore b'abapasiteri n'abandi ba presidente batowe kugira ngo bagerageze uko bashoboye, natwe tubirimo kwigisha urubyiruko ruri mu kigero cyo gushaka niki, utoranye uwo muzabana, mukwiye kubana gute, mbese nk'uko natwe twabitojwe nibyo turimo kugerageza. Ariko nk'uko urubyiruko rw'ubu ntibyoroshye, ariko harimo abana beza bamenye Kristo bakiri bato, barabyitabira kandi biriho biragenda neza. Hari n'abadamu bato bamenye Kristo barimo gufasha umurimo, nka muri ku cyiciro cya diocese hari umudamu ukorana n'urubyiruko rwa universite akabigisha, ntawe umuhembera uwo murimo, arawitangira. Abo bana bato bamaze kubaka ingo nziza, nabo bariho barakorera umurimo mu gihugu cyose aho bajya iyo babonye imirimo bavuye hano. Tubishimire Imana. By'umwihariko presidente w'igihugu yabasuye, mwamakiye mute mufite amarangamutima? Twanezerewe cyane. Mu by'ukuri si ubwa mbere aje hano, hari igihe twari dufite amarushanwa ya Mothers Union, naramutumiye, Musenyeri ntiyari hano, Asheveki ntiyari ahari, yaradusuye ku giti cye nka Mothers Union president ku rwego rw'igihugu, araza atwera umushyitsi mukuru. Mothers Union bakora amarushanwa, abatsinze turabahemba, nawe agira participation mu kubahemba. Ariko noneho akarusho k'uyu munsi nuko yazanye na Asheveki, kubona Asheveki wacu w'igihugu yicanye na Musenyeri wacu, natwe nk'abadamu babo abagore babo turiho dufatanya imirimo nabo, byanejeje cyane. Ubutumwa bw'umwihariko rero waha Mothers Union muri diocese? Ubutumwa bw'umwihariko mbaha nuko bakwiye gukanguka. Turacyari inyuma mu bintu byo gutanga imisanzu, turacyari inyuma mu bintu byo gukorera hamwe, kwinjiza abarinjira ari bakeya, ariko dukeneye ubwinshi, kandi cyane cyane kwigira ijambo ry'Imana hamwe, guterana bitakeneye ngo president arahari, batareba ngo presidente bitoreye arahari, bo ubwabo buri paruwasi ikagira Mothers Union group cyangwa itsinda mu Kinyarwanda risengera abana, risengera abagabo babo, risengera itorero muri rusange. None bagakorera hamwe na bimina byabo na kwa kuzuzanya nk'abanyamuryango umwe, za ngingo 5 bazishyira mu bikorwa umunsi ku wundi. Nicyo mbakangurira, kandi icyo nshimira Imana nahawe umugisha wo kuvuga ubutumwa muri diocese hose, bantu barakizwa pe. Ariko gukizwa kutagira imirimo nako hari kiba kibura. Ndifuza ko abanyamuryango babone uko twawukoreye, nabo bagahaguruka, turi hafi kurangiza imirimo, bagatera ibirenge mu byacu, bagasigarana umurimo wabo bawukora neza bafashijwe n'Imana. Murakoze cyane. Twishimye cyane kuba twaje gusura diocese ya Butare. Ni ukuri twahaye Imana icyubahiro ku mirimo myinshi cyane imaze gukoresha abantu bayo. Twasuye imirimo myinshi ikozwe na diocese, twahaye Imana icyubahiro. Na Mothers baho n'uyu munsi twagiranye ubusabane, ni ukuri ntacyo twashinze Imana, twashimye Imana. Nkurikije ko nabonye nishimye. Twaje ahangaha kuva kwa gatanu, kuva icyo gihe twakiriwe neza n'urugwiro n'urukundo. Abakristo ba diocese ya Butare bafite urukundo, bafite urugwiro, bakunda Imana, ni abakozi. Ni ukuri twashimye. Twahawe impano, nubwo ntazo twari twiteze, ariko nazo twashimye ko ni umutima mwiza Imana itubwira kugira wo gushima no gutanga impano baziduhaye. Twashimye Imana ku bwabo, twabasabiye umugisha. Mothers Union nk'uko abasenyeri
bashyize hamwe natwe abaperezidante dushyize hamwe ku rwego rwo gushaka guteza imbere itorero Anglikane ry'u Rwanda dufatanyije hamwe kuko umwe ntago yakwigira ariko twese hamwe dushyize imbaraga zacu tuzishyize hamwe tugashyira hamwe talent zacu twagera kuri byinshi rero twese twiyemeje kugira ngo dushakire hamwe tuvuge ubutumwa buhindura kandi dushake n'ibintu byaduteza imbere nk'umuryango wa Mothers Union kugira ngo twe guhora dusabiriza cyangwa dutegereje ibiva hanze kugira ngo dushobore kuba twakora umurimo mu rwego rw'igihugu dufite amasomo dushaka kujyana mu rwego rw'igihugu mu madiyoseze yose amasomo si abana b'abakobwa gusa ni abana b'abakobwa n'abahungu bose kubigisha kugira ngo bamenye abo bari bo muri Kristo bamenye ukuntu bitwara bamenye ibyo bakora bahagarare bashikame bamenye ijambo ry'Imana kandi riba ari ryo ribaranga so tuzabijyana mu itorero Anglikane ryose mu madiyoseze yose kugira ngo tubyigishe yaba ari mu mashuri yaba ari mu makanisa hose nibyo twiteguye kugira aba Mothers Union ni ukubasuhuza ni ukubifuriza umwaka mushya muhire wa 2020 no kubibutsa intego yacu dufite y'uyu mwaka yo mu Batesalonika ba 2:3-13 ngo twe gucogorera gukora neza ariko nkunda cyane Abagalatiya 6:9 ngo twe gucogorera gukora neza ngo kuko tuzasarura igihe nikigera nitagwisari bavandimwe dusangiye urugendo nimukore dukore tukiriho dukore igihe Imana ikidutije iminsi yo kubaho twe gutegereza ejo hazabara bejo uyu munsi ukore ibikwiriye ibyiza uzi Imana igushakaho ubikore kandi wishimye kandi Imana izadushoboza kuko rya jambo riri muri Bibiliya rivuga ngo dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga ndizera neza ko Imana izadushoboza kugira ngo tugere kandi tugire imirimo ituranga dukoresheje intego yacu twihaye ya 2020 Imana ibaha umugisha.